Nongeye kubashimira gukurikirana ibiganiro byanjye ku mbaraga z'ibimera. Imana iguhe umugisha, Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ikugirire neza. Igihe mwumva kuri mikoro nitwa Beya. Turashima Imana vraiment ko yaturinze ibihe byatambutse, ndetse ikaba yanatwongeye umunsi nk'uko kwacu. Uwiteka abishimirwe, abihimbarizwe. Kandi n'abatambutse ni ukuri ntacyo tubarusha, si ubwiza, si ikindi kindi, ahubwo igihe cyabo muri iyi si kiba kirangiye. Buri wese agira igihe cye, twe kitaragera. Rero ni ukuri tumaranire gukora ibyiza tunezeza Imana. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi wa none rero ntabatindiye, nk'uko muze mbabwira ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yagasingizwa, yaturemeye ibimera, ituremera ibimera rwose bitandukanye by'amoko yose. Yaturemeye ibimera bivura, ituremera ibimera biribwa, ituremera iby'imitako, ni ukuri iraturemera ibyo tugomba kunywa. Ni byinshi yaremye ibiremeye umuntu, kuko muribuka ngo yaremye ibintu byose, irangije ngo ibona ko ari byiza, hanyuma yigira inama yo kurema umuntu ngo abigenge. Ni ukuri ngo umuntu aremwe mu ishusho y'Imana, cyane umugabo. Ntibubahwe aho bari hose, abagabo ntibubahwe, kuko ngo baremwe mu ishusho y'Imana, ni copy paste. Yego. Uyu munsi wa none rero turavuga Imana, ariko hari n'abandi biyemeje kuvuga Sekibi, Satani. Akanya nk'aka ngaka rero njya kubabwira ikintu, ariko bamwe murakigibwaho impaka, ariko kandi kiriho, ni ikintu kiriho, ni ikintu kiriho, kiriho, kiriho. Njyewe nza hano nje kuvuga ibimera bitandukanye n'imimaro yabyo ndetse n'icyo bifasha umuntu, ariko uyu munsi wa none icyo ngiye kubabwira ni ikintu gitangaje, ni ikimera gitangaje. Bo habaho ibimera bisharira, hakabaho n'ibimera biryoherera, hakabaho ibimera bivura, hakabaho ibimera byica, hakabaho ibimera by'ibiyobyabwenge, hakabaho ibimera biribwa ndetse n'ibinyobwa n'ingeri zitandukanye. Ariko hariho n'ibimera Satani yifashisha kugira ngo nawe akore imirimo ye ijye mbere kandi anagire abayoboke. Uyu munsi wa none rero ndababwira igiti cyitwa umurinzi cyangwa se igitoma cyangwa se ikivumu. Abantu muturiye ibivumu binini by'inganzamarumbu, akenshi aho ibyo misango njya nyibona ni ahantu hari ibivumu by'ibiharwe, bishobora kuba ari ibivumu biteye ari bitatu ku rugo rumwe cyangwa ku nzu imwe, ibivumu binini by'inganzamarumbu bitatu, bitanu, agomba kuba ari kimwe, bitatu, bitanu, birindwi, icyenda, 11, gutyo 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 gutyo. Biriya bintu mu isi y'umwijima bifite ikintu bisobanuye ndetse gikomeye, bifite ikintu bisobanuye ndetse gikomeye. Ngiye kubivuga, ariko abakoresha iyo nzira baraza guhura n'ikibazo, bajye bamenya ko twabamenye, kandi rwose umwami bahisemo gukorera azabahemba. Ibi bivumu ahantu biri, waba utuye muri byo warahibonye utazi impamvu y'ibyo bivumu, y'iyo mirinzi, ibyo bitoma, waba wenda waraje kuhakodesha, cyangwa se waba warahatuye bihari utazi ngo ni ibiki. Ariko mwabantu, ndagira ngo mbabwire, nta muntu utura muri ibi biti ngo agire amahoro, ntabwo bishoboka. Yayagira ate? Ari ahantu muri ibyo biti hahora hagenda. Uriya uwakubwira ngo jyana matera usase muri Nyabugogo mo hagati muri gare, usasemo hanyuma uryame, wasinzira? Ibikorwa birimo gukorwa, abantu bagenda, imodoka ziparika, izindi zisohoka, izindi zinjira, abantu binjira, abandi basohoka, bazunguza ibyo, wasinzira se? Ntabwo wasinzira, ntabwo byakunda. Ndagira ngo mbabwire rero, mu isi y'umwijima, mu isi y'umwijima, muri ibyo bitoma naho niko biba bimeze. Uko nkubwi uko Nyabugogo iba imeze muri gare, naho hagati mu ibyo biti niko haba hameze. Uko biba bimeze biteye, abari clôture ya gare, abari muri gare, abari muri gare. Hari ibintu Abanyakibungo bajya bavuga, nuko abantu bakabyumva bakagira ngo ni ukubeshya abantu cyangwa ni insigamigani, ngo bagendera ku dutaro. Ni inzira ikoreshwa, ni inzira ikoreshwa rwose, ni inzira ikoreshwa. Inzira ikoreshwa, igakoreshwa n'abo bantu n'ibyo biremwa. Hari abantu babizobereyemo kandi babikoresha kandi bigakunda. Ikindi cya kabiri, hari ubuhe umuntu aba ari hanze akajya kubona, akabona nk'igishashi mu kirere kiraza ngo pfiyu, ukabura kibuze. Abanyarwanda bo baravuga ngo ni kibona umwe. Si yo batwerurira bakatubwira iyo kibona umwe ni iki? Yewe, ndagira ngo nkubwire ngo nujya ubona icyo gishashi ujye wambaza izina ry'Uwiteka, kubera ko iyo nzira aba ari inzira, ni nko kuba uri muri kaburimbo iva nka Kigali ijya Gikongoro. Urumva nawe iyo nzira uba uyirimo. Niyo unanakibonye, ujye umenya ko burya nawe ufite ibibazo. Uba uri connecté, uri connecté kabisa. Abacanye itara ngo uve mu nzira, yego. Noneho sasa ukuntu biba bimeze, nababwiye ngo mubifate ko muri ibyo bitoma abari muri gare, Abanyakibungo nabo biboneye transport itagoye, ariko iragoye we, iragoye, iragoye. Ya transport iragoye. Hari abadureva b'udutaro rwose ntabwo ari abantu basanzwe, ni abantu baba bafite puissance diabolique rwose, kandi bagaheka abantu bakabashyitsa iyo bajya. Rero impamvu nababwiye ngo ni gare, nta handi agataro gashobora guparika, oya. Agataro karagenda kagaparika mu kivumu, kagwa ahantu muri ibyo bivumu. Gare zose, gare rwose, gare z'udutaro twarazitahuye, ni aho ngaho. Twatahuye gare z'udutaro gute? Ndagira ngo mbabwire ngo ahantu muri ibyo bivumu, ahantu bikunda kuba biri, ni ahantu h'utubande hatanatuwe. Akenshi ntihaba hanatuwe. N'iyo haba hatuwe, baba bafite ukuntu bahakoze, bagashyiramo nk'ilodge, urumva, bagashyiramo wenda ngo ni guest house, ariko ari ibitomo. Turiya dutaro turagenda tugaparika hehe? Mwa kiriya gitomo, kwa kiriya gitomo. Abavamo ubwo nyine baba babizi, ukajya kubona ukabona nk'umuntu asosohotse nko muri iyo nzu, kandi mu kuri wareba ugasanga ari ahantu hatanagendwa cyane, hatagize gute, ibitoma ari ibibabi yibwira hasi buri munsi. Ukajya kubona ukabona nk'umuntu asosotsemo, hasosotsemo babiri, hasosotsemo batatu, bifitiye udukoni, bambaye ingofero. Urumva, kandi kumbi yaparitse, yamaze guparika. Ugasanga yamaze guparika akantu karankanze. Ndagira ngo mbabwire izo gare ziragwiriye, ni bene izo gare zaragwiriye, gare zo mu bivumu, abazikoresha baragwiriye muri iyi si, abakoresha izi gare baragwiriye muri iyi si, nimbivuga bariyumva, bariyumva rwose, bariyumva, baragwiriye. Noneho sasa mumbaze ngo kuva hano wenda ukajya Kampala, ku Kigali Kampala, ngo agataro kahagenda igihe kingana iki? Kuva Kigali Kampala agataro gashobora gukoresha iminota 20 neza pe, kandi yahetseho abantu. Urugero mbaha, hari ahantu i Kigali batajya hari urupangu runini, hariya haparikamo udutaro, hari urupangu runini ahantu hanini cyane, hari urupangu hafi, hari hafi yo ku Murindi hejuru aho hari urupangu runini, hari ahantu haparikamo udutaro. Yego, iki ahandi Kampala ho biranazwi ni popira, ahantu nko kuri aho Trinity iparika, naho rwose ni muri gare, ni muri gare ko mbabwira, ni muri gare y'udutaro rwose. Abantu bakoresha izo nzira bamenya ibanga, ariko nuko bimeze. Abantu bajye bagenda bari menge, banatega bamenye icyo bari cyo. Sasa rero iyo wagize umwaku ugatura muri ibi bivumu, ntabwo ushobora kugira umutekano, kuko bakubuza amahoro ngo uhimuke, hanyuma bajye babona uko bisanzurana na gare yabo. Ikizakubwira ko utuye hagati y'ibyo, utuye hagati muri gare kandi uri umuntu utabasha kumenya izo nzira z'umwijima, uzajya kumva wumve nk'amashaza ku mabati ngo hwi, ngo ujye kumva wumve amashaza ku mabati, batereye nk'amashaza ku mabati aramanutse buhoro buhoro, ari amashaza akagwa, wajya kuyareba ukayabura, ukajya kumva ukumva nk'uruntu rw'urukoni rwa saa kumi ruvuye ku ibati, ruremeye we, ruremeye nk'uruntu rw'urukona cyangwa urw'uruyongoyongo rwituye ku ibati, wasohoka ukarubura, ukajya kumva ukumva nk'ikibuye kikubise ku ibati, wasohoka nacyo ukakibura. Mbese ni uko bigenda, ni uko bigenda, ugahora usakuza ngo umuntu unterera amabuye ku ibati, rwose nta kindi, ni ibyo ngibyo biba biri kukubwira ngo bavire he mu butaka, mu bwatsi. Utazaba umwana ukagira ngo ntabwo nakubwiye. Ni ukuri igitoma cyangwa se umurinzi cyangwa se ikivumu, imikorere yacyo nta kindi, niwo mumaro, niwo mumaro kabisa, niwo mumaro. Ikivumu gishobora guhingukamo umuntu rwose, ukaba uri aho ukabona umuntu arakwegereye aturutse muri icyo kivumu, abakoresha izi nzira z'umwijima. Ikivumu rwose ni umuhanda. Ngaho rero weho wankurikiye, urakoze cyane, ukande subscribe, niwumva iyi nkuru igushimishije umbwire ikindi nzakugezaho, ariko igitoma tukitondere. Bajya bavuga ngo iyo umuntu abonye urugemwe rw'igitoma ngo aba abonye umunyana, nta kindi. Kagame ni worayo. Friends. Oh, ame khatsata na. Tlo shootata. Tlo shoot. Aha, asete ko theko i sina ka ka. Awile. La chimata. La mkota. Nuada na shaka nuada na shaka nuada nukwa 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 kata.